Shalom shalom, nongeye kandi kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana gukomeza kubana namwe aho muherereye hose. Turakomeza rero na gahunda twigezemo hejuru yo kumenya ibyitonderwa mu gihe cyo gukorera abandi. Tumaze iminsi ari mike turimo turavuga hejuru y'uyu mutwe w'amagambo hejuru yo gukorera abandi cyangwa se indangagaciro yo gukorera abandi. Nkuko mubizi LGC twubakiye ku ndangagaciro 10 nizo twigisha cyane, nizo twashizemo imbaraga kugira ngo abantu bubakwe imbere, kugira ngo imbere yamara kubakwa bashobore no kubaka hanze. Rero ushobora kwirukira kubaka hanze ariko nta fondation nzima byubatseho bikazasenyuka. Rero indangagaciro ni fondation nzima z'umwana w'umuntu agomba kuba afite kugira ngo nibyo azageraho bifatika bigaragara bizashobore kurindwa nabwo rufatira ubuzima. Yashizwe rero ko Imana uburyo yaturemye, Imana yaturemye dufite amaboko abiri muri position yadushizemo, tugomba kwakira ndetse tugomba no gutanga. Rero tugomba kubimenya muri gahunda tugezemo icyo twitondera mu gukorera abandi. Tumaze gushirwa muri position yo gukorera abandi, turakira tugatanga. Rero buri rwego rwose umuntu yageramo rw'ibifatika, yaba ubwenge, ubumenyi bw'ibyo yize mu rwego rw'imyaka, nta hantu na hamwe, nta rwego na rumwe, nta butunzi nta bumwe wageraho hano ku isi bitazahora bigusaba kwakira cyangwa se gutanga. So nuko nguko bimeze, nuko nguko biri, tugomba kwakira, tugomba no gutanga. Rero icitonderwa nyuma yuko turi muri position yo gukorera abandi, dufite wa mutima urangwa no gukorera abandi. Pana wa mutima twavuze urangwa n'ibintu byo kutakorera abantu, ariko dufite wa mutima wo gukorera abandi nkuko twabibonye mu minsi ishize. Rero icitonderwa umaze kwiyemeza tigiye ngiye gukorera abantu, ari cyo ngiye kumarira abantu, ari cyo ngiye gufasha abantu, ari cyo ngiye gukora muri generation. Cyo cyambere ugomba kumenya nuko nta mpamvu yo kwihutira ukora, kuko ushobora kurangiza gukora ugasangana n'icyo wakoze. Rero ntabwo ugukorera abantu ari ukwirukanga, oya, bisaba gutuza, bisaba kwitonda, bisaba ubwenge bwinshi, kuko abo ugiye kubera umugisha, abo ugiye gufasha, abo ugiye gutabara, abo Imana yabikiye ibyabo muri wowe, akenshi ntabwo wamenya ibyo ubafitiye. Noneho bakaza bafite ibyo bagusaba bitari byo. Cyitonderwa rero cyambere nuyihutira wumviriza ibyo bakeneye barimo barakubwira, ahubwo urondora cyangwa se ukadiserna, aribwo bwenge bwo kumenya icyo uwo muntu akeneye kuruta icyo ashaka. Kuko hari ibyo abantu bashaka, hari nabyo abantu bakeneye, ibintu bitandukanye. Ibyo ushaka si ibyo ukenye. Hari igihe ibyo ushaka biba bitandukanye n'ibyo wari ukeneye. Rero umuntu ufite umutima wo gukorera abantu mu bihe byo kwitonda, muri bino bihe turavuga hejuru icitonderwa, ushobora guhura n'umuntu waruje kuzaniye ubufasha, ariko kubera ko yihutiye guha ibyo ushaka atari ibyo ukenye, ugasanga birangiye ntacyo kumariye, kandi mu by'ukuri uwo muntu mwahuye yari afite igisubizo cyawe. Iyo rero uhuye n'umuntu witondera gufata ama decision, nubwo ufite wa mutima wo gukorera abantu, uwo muntu aguha icyo wari ukenye, naguha icyo washakaga. Ni mpamvu rero twitonda nubwo dufite umutima wo gukorera abantu, ariko utegereza kwiyumvira cyane mbere yo kugira icyo ukoreye umuntu, kugira ngo ushobore kumuha ikintu akenyeye kuruta icyo arimo arifuza mu bihe arimo gucamo.